Mbabwira tubatembereze muri Rayon Day, nawe Ewa. wari uhibereye, narakwiboneye n'amaso yanjye. Gutya gatanu kuri Ariko gatanu. waradutengushye nk'abakunzi bakunda channel yawe, nta kintu waduhaye. Reka nanabisegureho ko nta kintu nabahaye. Ni akabazo gato nyine, tekinike nabo barabizi. Nta muntu ujya Ntabyo inama bazi. n'ibyuma. Ntabyo bazi. Okay, ntabyo bazi, ariko barabizi ko icyuma cy'umuzungu, icyuma cy'umuzungu, isegonda ku isegonda cyagutenguha. Reka Ngewe twikomereze. reka njye mu kibuga kurusha hanze y'ikibuga, kuri abatembereje Rayon Day yari yateguwe neza, bamuritse ikipe y'abakobwa, bamurikiye abahungu. Perezida wa Rayon yahageze kare cyane, Murenzi Abdallah yarahabereye. Reka twiyinjirire mu kibuga, 11 babanjemo, mite njyanira rimwe rimwe n'umukinnyi uko nagiye mubona. 11 mu izamu harimo Dande Junior. Mwita Confirmed. Dande Nta Junior. wundi wakagombye kuba urimo, ni Dande Junior. Kubera iki? Qualité zo gutera ballon ayiransa mu kirere, nubwo Rayon Sport ubona ko iri kubaka umukino urije kugenda pasi, amapasi ari hasi cyane kurusha hejuru cyane, no mukino bashaka kuzamura cyane kurusha kurekura ibibaro birebire utazi ngo bigenge, ko abasesenguzi bakubwira ko 70% ballon iyo uyiteye hejuru uba uyitakaje, 30 uba uyifite. Icyo rero namubonye afite qualité yo kuba yayizamura, mu gihe babona ko gutangiza rumwe rumwe kwa Matumano, kwa Cupulao, kwa Kabange, kwa Eriganijuru biri kwanga, yahisemo guhita afata kuwuhereza hasi. Azi gukinisha amaguru mbo ikintu cyitwa n'amasevu, imipira bagiye bamutera bamutunguye, nubwo atari myinshi cyane yabonye, nabonye ari ku rwego rwiza cyane. Ari ku rwego rwiza cyane, kuko hari amaparade yagiye akora ukabona akoze save yo mu kirere, ukabona ko ni ibintu biryoshye, wavuga ati uyu niwe muzamu ntagihindutse, agomba kuba ari nomero ya mbere, agomba kuba ari umuzamu wa mbere wa ekipe ya Rayon Sport. Ku ruhande rw'iburyo hari Kabange, ibumoso hari Ganijuru Eri. Ntabwo ndi bavugeho cyane kuko dusanzwe tubamenyereye, ariko ndavuga Ganijuru yazamuye urwego. Kabange nawe nabonye ko urwego rwarazamutse, ari gukora cyane, ari kuzamura amabaro menshi, ari gukora montées nyinshi, yiruka agaruka, yiruka agaruka. Duhita twinjira muri axe cyangwa se mu mutima wa defense, ariho duhita tunahera. Cupurawo na Matumano Wakonda. Matumano Wakonda Wakonda. nta byinshi muvugaho, ni kugira ngo nihutishe ko abantu bafite byinshi bashaka kureba. Matumano Wakonda icyo muvugaho, yari afite consigne za directeur technique na coach, kuko hari ahantu yajyaga kuzamura ballon agahita yibuka ko ari ibintu bamubwiye nyine. Njye nibyo nimajinaga mubona, ukabona asa nkaho hari ikintu bamubwiye cyo gutangiza ballon hasi, ukajya kubona ni nayo mpamvu wabonaga ballon nyinshi yazisubizaga kuri Dande Junior na Idrissa Kuyate. Nyine ballon yose bateraga yahitaga ayisubiza umuzamu, ballon yose bamuhereza agahita yisubiza umuzamu. Iyo bamuhaye ukabona nyine ballon nyinshi nyiwe zasubiye inyuma kurusha uko zagiye imbere. Cupurawo Shahiye, uyu munyacadi muremure, metero 1.90, abandi bakubwira ko ari 2, ariko njye nzi ko ari 1.90. Ubwo 2 ushaka kwambara inkweto zikaweta zikugira 2, ubwo simbizi. Uyu Cupurawo Sharire ikintu kibura ni kimwe, umuvuduko. Ibindi byo Ibindi byo ari ku ameze rwego neza cyane. rwiza, ballon arayitanga neza, iri magnifique, ballon nziza ubona ko ifite urwego rwiza, ballon irayitanga ukumva uraryohewe neza cyane, ukavuga ati se uwakitahira nkazagaruka nkaba ndeba highlight. Afite ukuntu atanga ballon, yayiteresha akangaka, yayiteresha akangaka, ukabona ko nyine ni za moderne ziri nyine ni ya football iri moderne igezweho. Arayitanga, niba iri mu kirere ayigeze kuwo ashaka ko igeraho, niba iri hasi ayimugezeho neza cyane. Ariko icyitwa umuvuduko, imbaraga Umuvuduko, zarazifite. Ewana. Imbaraga Ntabwo zarazifite, ariko ikintu kijyanye n'umuvuduko ni urucabana rwose. Médiane bose ndabavugaho ni bashyashya. Ibrahim Jingareyi ukuguru Jingareyi. aragufite, azi gutanga ballon neza cyane, azi gucenga, ni wa mukinnyi udatinya wema ballon aho yaba ari hose, Abonye atitaye ngo ari muri yaragurukaga batanu, hariya kabisa. Ndayifata, nishaka uyime ndi mu bantu umunani, ndayifata nyiranse, nyitange gutya, yitange gutya, ni ibindeba we, nta kibazo na kimwe afite. Ibrahim Jingale urabona ko ni umuntu ufite inyota yo gukina, umuvuduko arawufite, imbaraga arazifite z'umubiri, taille yo kubona umwana w'imyaka 19 ufite iriya taille ni ibintu navuga ko bikomeye cyane rwose. Hanyuma undi bakinanaga ni Muderi Akbar, turamumenyereye, urabona ko nawe ari kugerageza kuzamura urwego no kugerageza gutanga ballon nyinshi kandi mu gihe cya nyacyo, timing nziza, atanga amabaro ewana ari hejuru, ariko. Meze neza cyane. Uwo ni Muderi Akbar. Impamvu nari bumugarukeho cyane nyine, ndi kuvuga Muderi Akbar naruka, turamuzi muri za Gasogi United, turamuzi muri shampiyona y'u Rwanda, niyo mpamvu nashaka kumuvugaho. Kandi Abarundi kuri Rayon Sport urabizi baba bawucacambuwa. Baba baguruka cyane. Undi ni Isa Jigwiba. Jigwiba. Kameramani wacu nawe witwa Isa, Isa. Tunamusuhuza. Jigwiba. Isa Jigwiba rero, ejo ibyo yatanze n'ibyo abantu bari bamwitezeho si byo byabonetse. Kubera iki? Baramuvuze cyane, ati umupira azi, ati ibintu agiye gukora, ati uyu niwe mukinnyi, ati uyu niwe MVP. Mbese we yakinnye abandi atarajya mu kibuga. Amakuru yavaga Igicumbi bavuga Isa Jigwiba, Isa Jigwiba, Isa Jigwiba, Isa Jigwiba, Isa Jigwiba, bituma abantu Isa Jigwiba bumva yari yabaye Isa nyine Jigwiba. Ewana, bumva Isa Jigwiba ari urundi rwego. Ari urundi rwego, bituma rero tubona ibyo yaduhaye atari byo, ariko ni umuhanga. Ewana, afite inyota, box ntayitinya, gutanga ballon uri mu bantu batandatu ntabitinya, apfa kuba we abona ari buyikugezeho. Uwo ngo niwe Mbese Isa Jigwiba. yishakira inzira. Umupira arawuza, ara agressive, arata. Bon, Isa Jigwiba umupira arawuza, iyo si médiane. Noneho uranyemerera njye ku ruhande rumwe, rumwe rwacagaho Boris, urundi rugacaho uyu mutaramu Atiso Kojo. Reka mbere kuri Atiso Kojo, yatsinze igitego ariko azi ko afite control, afite umuvuduko nyine, urabona ko uburyo yiruka n'uburyo akontorora ballon birahura. Azi icyo ashaka gukoresha ballon, kuko ni wa muntu urimo uyizamura akayihereza aba undi mu wing uri ku ruhande rwiwe, ariko yinjira muri box cyane, nawe nabonye ari mu box cyane. Ashobora Nanagaruka ku kantu, nanakote ku kantu kavuzweho, hari umuntu wakavuze nubwo navuga izina rye, avuga ati akaguru kuriya mu akaguru ka Tisokojo ndakareba nkakabonamo icyizere muri Rayon Sport, ndakareba nkakabonamo kuguruka. Sinzi wenda niba hari nka kwa kundi umuntu aba avuga umuntu neza. Ariko rero mba nyankwereka urundi indi mibare. Mba nyankwereka Ibintu biba urwego. biri ku rundi rwego kabisa. Ahangaha rwose mba nkwereka Ahangaha imibare. mba nakonfirmye kabisa. Ari confirm. Aha nyine ni uko biba bimeze ubwo. Nuko wari urimo umbwira, ubwo nari ndi kukubwira ati Sokojo, ati Sokojo azakora akazi gakomeye cyane rwose. Azakora akazi gakomeye ahangaha, sinkubeshye, akazi kazagakora kubera ko ibitego nyine nanamuhuje na Michel mvuga ko ashobora kuzatsinda ibitego byinshi, ariko n'uyu mutarama ati Sokojo ashobora kuzaba umuwinga ufite ibitego byinshi. We na Michel bashobora kuzarekana urwego ko tukeneye ba bawinga bari agressive, bashobora gukora ibitego byinshi muri saison, ugasanga ikipe n'ibitsinze 80, ubwo ugasanga nka 30 byibuze n'iby'abawinga, ibindi 30 nabyo bisigaye birwanirwa n'abataka n'iki n'abamediateri. Ubwo ngubwo ugasanga ni uko nguko bimeze. Ku ruhande rundi rwacagaho Boris. Boris ni umutekinisiye, ni ku kirenge, azi kuyifunga, azi kuyitanga, azi kuyoriyanta, yagucenga, ariko umubiri ari ukuntu baravuga harya ngo harya ni iki kibishaka umubiri ukabyanga? Ngo umubiri urabishaka, niba ari Oya. Ariko aka kantu ntabwo ndi kumva neza, ngo umutima urabishaka ariko umubiri ntabwo. Boris rero nawe nuko ameze, umutima urabishaka. Reka rero nsoza ku bakinnyi individualité, ndasoreza ku bantu babiri Kamen. Aba Banyarwanda bo nabo tuzagira umwanya tubagarukeho, yaba ba Fabio unatsinze n'igitego, ariko reka nsoreze kuri Mubaraka. Mubaraka touche yiwe urabona ko ni nziza cyane, afite inyota, arimo arakina umupira mwiza, natagutsindira aragutangira assist, nayifunga neza arayitanga ibe delivered ku muntu ashaka kwijyaho, nibiba na ngombwa nareba n'izamu ararishota kijyemo cyangwa se bagukuremo ujye muri kona. Kameni we ni wa muntu ushobora kuza gutsinda ibitego byinshi by'imiterekano mu gihe waba wamenye kumukontorora, umenye ngo ndakontorora ballon iva aha ijya ahangaha neza, nyine ndayikontorora ihita imugeraho ku mutwe nyiterekemo, urumva? Ubwo uwo nguwo ni we Kameni. Nanasoza, reka nsoreze muri rusange ku ekipe muri rusange. Ekipe ya Rayon Sport yakinnye umupira mu minota 15, Gor Mahia iraza irayidomina, irayigarura. Urabona ko Gor Mahia nayo yose ifite abakinnyi bawe ko yaraguze, kuko abo yasozanyije shampiyona hafi ya bose yahise barekura, irababwira ati mwe mugiye, itinya ikipe igenda ikamanura umukinnyi nko muri Denmark, ikamumanura ikavuga ati ugomba kuba uri Nyarugenge utera ballon hano, ni urundi rwego. Urumva ko ni ibintu biba biremereye cyane kabisa. Ubwo. Naho ngaho ikindi nakubwira ni kera Gor Mahia nuko itari yiteguye cyane, ko nta myitozo myinshi yakoreye hano mu Rwanda, yakoze akitozo kandi yanahageze ewana kuhagera kuwa kangahe, ufite match buri buke umunsi umwe ukajya match, ufite n'ibindi bikorwa byakuzanye, urumva ni ikintu gikomeye cyane. Ubwo sinzi ibindi ibyo uri bubabwire, niwe uri bubabwire. Ubwo njyewe mbatembereje muri match ya Rayon, mbatembereje muri match ya APR. Mana. Match ya Rayon, APR, uko byari byifashe ejo, Rayon Day, ekipe ya Rayon Sport yitwaye neza, ibitego bibiri, abakinnyi bagaragara neza, bakoze ibintu bitandukanye. Reka ngushimire. Nawe ndagushimiye. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Wowe nta kindi musaba, kora subscribe, ndetse niba ari n'icyo ufite kutubwira wandike muri comment. Asante sana kabisa. Asante sana kabisa, kandi bajyana kana.